ngiye kubaho ubuhamye iminota nk'ibiri gusa sibyo iwacu papa na mama babanye amuteruye yaramucikije gucikiza murabyumva yaramucikije hanyuma amucikije amukura mu majyepfo amujyara mu majyaruguru ico gihe mama yari afite imyaka 13 ashikira mu muryango wawo papa bari bakenye bakenye bongeye bakenye mama ashikira gucingera ku myaka 13 papa yari umuntu w'umwe responsable uraho tafite chanezo cyo itayo hanyuma mama yarakubiswe kubera gutinda kubyara yamaze imyaka 5 yose atarabyara umva ku myaka 13 kubyara byari bigoye mama yarakubiswe ngire nakuze mbona mama wo mukubita umuganda w'inkoni umuganda w'inkoni akamara nk'amezi atatu yaravunitse amaboko n'amaguru nyuma y'imyaka 5 yarasamye avira kunda amezi 9 mwese hano murakuze avira kunda amezi 9 yajyaga kwivuza ku birometero 45 abazi mu Kayanzi gahombo yajyaga kwivuza igatara navukiye gahombo hanyuma ababikira bahari baramubwira ngo ni grossesse imaginaire nta mwana ari munda kuko bareba ukuntu asenya bakabona nta hantu umwana ari inkuru yitirakwira ku musozi ko ari umuntu atwaye inda y'ibitekerezo inda y'icuka y'igipfungu nta mwana ari munda papa mama wanje na nyogokuru byara papa ntabwo bashobora gusuhuzanya mu ntoke papa yarafite bashiki be batanu ariko nyene byari bibi hageze kubyara nyuma ya nk'amezi atandatu ibyo gusenya bikomeje ajya kwa muganga uruzi ruramutwara ubwo ntiyari afite umuherekeza birumvikana yarohowe n'umugabo witwa Ndikumako uragiye inka hanyuma hageze kubyara ababyeyi baramuherekeza rutari urukundo bagiye kureba ukuntu igipfungu bagitumurira mu kabana arangije abyara umuhungu mwiza ari we ngewe nyogokuru kuko atashaka ko papa abana na mama aravuga ngo uyu mwana ni ikinyendaro umuhungu wanjye ntabyara nakuze mu muryango nitwa ikinyendaro narakubiswe n'izindi zo gutahana aciye mu bibazo biremereye cyane nta n'umuntu umubyitayeho kuko nyine ni ikinyendaro nyuma yanjye barabyaye abana benshi hanyuma ntangira kuruhana na mama duca inshuro dushaka uko abana ba urabona ko abagabo ngo bazi gukora ikintu kimwe ngo kikarangira bagafata ikintu kuko nk'ubwacu buremo ariko ngewe nabyuka guhinga saa 11 saa moya nkajya mu ishure saa sita nkahita njya kuragira ihene nkaziragira ndimo gusenya inkwi nkazamukana amazi n'inkwi hejuru n'umwana mu mugongo n'ihene nkahita njya gushaka ibyo kurya kandi bakajya nakuze ngomba kuba responsable w'abana tuvukana bose ngomba kubamenyera ubuzima bwa buri munsi mama kubera agahinda gakabije yiyahuje itabi ryinshi n'inzoga yari yaradeprimi byari ibintu bibabaje finema yaje no gupfayishwe n'umubabaro hanyuma ku myaka 10 nagerageje kwiyahura kubera ko nabonaga ubuzima nta kindi carengaho ngerageza kwiyahura biranga ndagerageza biranga ntangira kwiga ukuntu nzica papa narakagome gato ku myaka 10 kuko nagiye mu ijamba ncubuhiri ndabwanika buruma umugoroba ndi bumwice niwe nakire Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye ndakizwa ariko abantu batuzaniye ubutumwa bwiza muzababwire bagaruke batubwiye agakiza agakiza ibyaha gusa ntibatubwira ko Yesu yaje no kudukiza ibikomere by'umutima nyuma naje gukizwa sigarana ikibazo cya mama nyuma y'imyaka 2 arakizwa abana tuvukana barakizwa mama yaje kuntangaho kimwe mu 10 antwara ku rusengero nsigaye n'ubu sindasubira mu rugo mbana n'abamisiyoneri bari baravuye za bururi baza kubwiriza mu Kayanza tubana tushinga amashengero munsi y'ibiti
kuva ico gihe nyine ntangira ubu missionnaire muri 1994 natangiye kuba umissionnaire yigenga hanyuma ndagenda umunyene simpare kuva ico gihe nagiye muri missionnye hanyuma ico nagira ngo mbabwire nihute mbihuze no kurongora naje kurongora imana igiye kumpa umugore impa umuhererezi utwenga kuwa mbere kugera ku nukuri kose bitunanira kumvikana nkajya mumaze se mama wanezerewe niki ngewe ntumwenga ruko nibagiwe none wora twenga gusa ntiyibaza impamvu natwenga nawe nange sinumva impamvu atwe urugo ruratunanira twese dukorera imana bitunanira kumvikana niba hari umuntu yagoye ugoye kubana ku isi n'umuntu yakomeretse umubwira a kumva b cushaka kuvuga sico yumva nkambwira ko noneho yazana ibintu by'amane nkavuga nti ubusubira nyogukuru niko yarameze nkawe okay akambaza ati umuje gute na nyogukuru wa ko natwa ko byatugoye kugira ngo mwumve uburemere bwabyo umwana wa mbere twasamye muri uwo mwaka wa mbere twamusamye nyene tutarumvikana neza dukijijwe ntabwo twagwanaga ariko nitwumvikana uwo mwana namusuye ni wa muhungu wanjye wa mbere naramusuye aho yiga muri secondaire ninjiye mu kigo barambwira ngo uri papa wa Divine ngo ufite umuhungu mwiza yitonda ngo ahora tuje ngo uwo mwana mwiza ninjira mu kigo njya muri kantine ndamugurira ndamubwira bambwiye kuri umwana mwiza yitonda mu kigo felicitation arambwira ngo papa bakubeshe ngo ahubwo ngo nta kintu na kimwe kinezera nibwo natangiye kumwubakaho ubushuti tukajyana muri siporo tugakina kuko namenye ko shagihe yahungabanye shagihe ari mu nda we kumbwira ngo ibyakubeho ntibifite ico byagutwaye byarakigutwaye impamvu urugo rwawe ruri mu imiyaga rugoye ni bifitanye isano n'inkomoko yawe hanyuma nihuse rero naje kujya mu nyigisho z'isana mitima ni goko Yesu yaje kudukiza ibikomere by'umutima sanga nahaye Yesu umutima wanjye ambabarira ibyaha ariko ntiyabaye umwami w'amaranga mutima yanjye sanga mfite ibikomere bitavuwe ari byo bituma urugo rugenda nabi uwo munsi ndabiterura byose uko byakabaye nemera ico byantwaye nemera byose ndabimuzanira Yesu ntangira kwitoza kubaho ntatsikamiwe n'amateka y'ibyambayeho ntangira kwiga gutwenga mbega gutwenga ukuntu biryo nukuri biraryo nta kintu kiryoshe nko gutwenga ariko uwo munezero ntawo nari mfite nagira ngo mbabwire ko bidakirira ijoro rimwe ntabwo bikirira ijoro rimwe umunsi umwe nari ndi mu rusengero vuba mbona abana bahimbaza kwa kuntu basimbuka basirimba ngiye nkumva ntaco bimbwiye noneho mbaza umwuka ndamubaza se bariya abana nibo bafite ikibazo cyangwa ni nge ufite ikibazo umwuka arambwira ngo amaranga mutima yawe yasigaye ku myaka itatu hanyuma ubu rero nagiye gushaka umukansara dutoba utwondo kugira ngo menye aho impano yanjye yasigaye ubu muri mwe hari abantu bize ubuganga kandi muri ababaje ubu muri mwe hari abantu bize iby'ababyeyi bashaka bitari mu mpano zabo ukayukora ibintu udakunda nyene kubera ko nyene ntawuzi impano yawe ntawayireze umva ibyago bya kabiri tugira rero mu rusengero niho hari amahigwe ya kabiri yo kukurera mu mwuka mu bugingo no mu mubiri bakamenya impano zawe hanyuma zigakora nuyaburira nibyiteka ryose hajya pasteur wawe ninde muntu ugufasha mu rugendo rw'agakiza ninde muntu yafasha urugo rwawe kugira ngo byibuze rubashe kubaho ntangira gukira ariko gukira nubwo amazi imyaka myinshi nkora isana mitima niga inyigisho z'isana mitima ndacivumbura mu tuntu dushasha twapfuye hari uduserire twinshi twagiye dupfira hose hose Yesu atangiye umurimo wo kunkiza natangiye kumva ubuzima butangiye kuryo hari n'abantu bakunda ku rusengero bitari gukunda umurimo w'Imana ahubwo ari ubuhungiro bw'ibikomere byabo kurusengero niho hantu honyene biyumva neza mbese nkuwabashije akamaterera hano kabariho bibera byaba risawe kuko iyarenze umujyango uri agahinda ke karagaruka
nagira nkubwire inkuru nziza Yesu ntiyaje gukiza ibyaha gusa yaje no kuvura imvune z'umutima ibyo mabwiye nibivugika hari ibindi bitavugika ntavugira hano twaciye mu bintu byumye bibishe bigoye ariko nge nasezeraniye imana ko buri gikomere cyose naciyemo nzakibyaza umusaruro w'ubwami bw'Imana ico Yesu yankijije cyose nzagikirisha abandi nashizeho ishyirahamwe ry'abantu babuze urubyaro mu Rwanda bitwa Gakiza Hope Family tumaze kubona imiryango 400 itagira abana kubera ko nzingaruka zabaye mu rugo rwacu kubera mama yatinze kubyara hanyuma nkora family therapy dukora ibiterane by'abubatse ingo binini cyane kubera ko nzi ku rugo rwacu rwari rwubatse nabi nzingaruka zabaye Imana ni Imana nyirihumure iduhumuriza mu makuba yacu tukazatanga ihumure twahawe n'Imana umugambi mwiza Imana igufiteho nuko guhumuriza ukazahumuriza abandi nta hantu kure wageze Imana itagukura aho gukwiye kuyemerera gusa mama umva amazi imyaka myinshi narabaye mu misioneri maze kujya mu bihugu 17 simba mpari mama ya rero yaje yarakijijwe akunda Imana akorera Imana kuva 89 ariko ntiyigeze abona umuntu amwigisha gukira ibikomere icyabaye ni iki rero ari mu rusengero ari muri korale yikubise hasi ajya muri koma amezi 3 hanyuma bakoresha scanner dukoresha scanner dusanga yagize kanseri ku bwonko muganga arampamagara arambira ngo mama wawe yishwe n'umubabaro bitangiye kubaza barambira ngo yaramaze imyaka 6 adasinzira nagira ngo mbabwire ntimuzibeshe ntabwo gukizwa gusa ntabwo gusenga gusa bivura ibikomere ukeneye wagutega amatwi ukeneye umuntu nta muntu numwe ku isi adakeneye rutugu aririraho Imana irabizi ko umuntu agizwe no kwibesha 70%. Fata 70% ugereke hamosha ya Satani. Amosha ya Satani wagerekeho ibigeragezo waciyemo. Ibigeragezo ubigerekeho ibikomere. Ibikomere ubigerekeho ubumenyi buke umuntu asigara ari kangana. Imana kuko izi ko umuntu aremanye intege nke. Nyuma ya Mose hari Yosua, nyuma ya Eliya hari Elisa, nyuma ya Yesu hari intumwa, nyuma ya Paulo hari Timoteyo, nyuma ya Yesu hari abashumba. Igitorero hari abashumba. Imana irabizi ko umuntu babiri barutumwe umwe yagundi na waramubyutse gusa umuco wacu ntutwemera kuvugisha ukuri utubwira kubibika ukabibika ukabibika reka mbabwire ibintu bibiri nsorejeho ibikomere bitavu bizagaruka byahindutse ingwara abantu benshi ba developye kanseri bagwaye diabete bagwaye umutwe udakira ntibasinzira abandi bananiwe gukora kubera ibikomere babitse mu mitima yabo siyanse yemera ko 50% y'ingwara abantu bagwaye zifitanye isano n'umubabaro twebwe mu Rwanda kuri ubu ibitaro bimwe gusa by'indere bakira abantu 3,000 buri kwezi basaza kubera iki u Rwanda rwaciye muri genocide yakorewe abatutsi abantu batunze amateka aremereye ibyakubayeho bifite ico byagutwaye n'utemerera Yesu ngo abigukize ugakomeza kubibika bizakugiraho ingaruka icyakabiri ibikomere bitavu bituma umuntu akora ibyaha akunda Imana akajya yumva akeneye nka affection akayishakira hadakwiriye cyangwa se akumva akanga Imana akanga n'abashumba n'abantu bose kubera ko nyene hari ahantu havoma si heza nagambabwire ko Yesu yaduhindurira ububiko hari ukuntu yabigenza bikagenda neza niba hari igikomere kibi kibaho ni igikomere cyo gutabwa iyo umuntu yatawe atabandi hari umuntu ukubwira ngo mbese umubabaza agahita gusiba no muri telefone kandi imbaraga akoresheje agusiba yagukubita n'urushi iyo umuntu yatawe atabandi mwibuke ko wenda bari baravyaye abahungu batati wanyu bashaka umukobwa uhituvuka uri umuhungu nanone nyene ntibakwishimira wavukanye n'abantu barebare uri mugufi uratawa cyangwa se wavukanye n'abantu bari finyore cyane mu maso wewe uvuka udashimishije hari giye babaza ngo hajye ngo umwana nuwa hano ukavukana n'abana bazi ubwenge mwishure wewe wari ukwinginga
bakayoga ngo ariko bagicucu wowe bizagere bizayo ayo magambo bakubwira akagenda gutsikamira agutsikamira iyo umuntu yatawe atabandi mperuka kurara ahantu nyamagabe ndi mu giterane ndara muri famiye menya ko hari inka ndazikunda nubwo ntagize amahirwe yo kuzitunga hanyuma njya kuganiriza inka mwari muzi ku nyamaswa zumva icyo zambuwe n'uburenganzira bwo kuvuga ariko kumva ko zirumva mbwira inka ukuntu ifite amaso meza nyibwira ukuntu ifite ubwoya bwiza ndayibwira ndayagaza mbona iratwawe mfite amafoto ari iraryoherwa bya hatari ndavuga ibi bintu n'ibinka zibikenera abantu babikenera ku kiye kigira none ibintu inka zikunda mwebwe mwarabibuze nihe mutagira umujinya iyo umuntu yatawe atabana umuntu wese akenera kwakirwa no kwemegwa no guhabwa agaciro n'umutekano no kubaho mu bwisanzure iyo utabihawe ntuzabiha umwana wawe reka nkubwize ukuri ibintu byose utahawe mu bubiko bwawe bitarimo ntuzabihundi hanyuma nagira ngo mbabwire ko ibyo mugenzi wawe adafite rero ibyo afite byiza uzabibyaza umusaruro ariko ibyo adafite wige kubimubibamo nk'imbuto uzagera igihe uyisarura hari ibintu twabonye na madame atazi gukora ndabimwigisha tudashwanye ubabikora neza kundusha njyewe ndabizi ko wabimwigisha akagera igihe akabimenya kuko nta muntu umenya ibintu byose imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu amen.